Uriya muntu ugufollowinga ni umuntu w'agaciro. Reka mbatere agakuru gatoya. Ejo bundi nafashe urugendo mva hano muri Gatsibo ngiye i Musanze mu bintu bijyanye na business. Hari umuntu twari tugiye kuganira, noneho ngezeyo nimero ya telefone ye nsanga ntihari. Ndamuhamagara biranga, mpamagara abantu b'abavandimwe babi Musanze bose ndababura. Ndavuga ntikambayeho, mpuye n'ibibazo. Noneho nta mafaranga nari mfite yo kunjyana muri lodge. Ndavuga nti ko hari umufana wambwiye ko atuye i Musanze, ngezeyo namuvugisha uwamuhamagara. Naramuhamagaye, ndamubaza nti: "Boneri, uri he?" Ati: "Ndi hano i Musanze." Ati: "Ariko ntuye kure, ntabwo ari hafi mu mujyi." Ndamubwira nti: "Rero mbuze aho ndara." Arambwira ati: "Nakora igishoboka cyose ukaza ukaryama." Arambwira ati: "Fata akamoto uza aha n'aha hantu ntuye, uze uryame." Noneho mu by'amahirwe wa muntu nari nje kureba yahise aboneka, ndagenda ndaryama. Mu gitondo wa muntu arampamagara, wa mufana wanjye witwa Boneri, arambwira ati: "Ndamutse mpangayitse nshaka kumenya uko waramutse. Natekereje no kukohereza amafaranga ngo niba ari na tike yawe waba uzi kuzana uze, ariko nashaka kumenya uburyo uramutse." Wa muntu mfata nk'umfollowinga gusa nkabona ni imibare, ntabwo ari imibare gusa y'ibishyimbo. Abafana muri abantu bakomeye, burya nimwe mutuma dukora. Ariko noneho ibintu murimo kunkorera iyi minsi ndumva binejeje ku buryo ntananirwa kubashimira rwose. Bafana banjye, bantu nkunda, namaze kubona ko wa mubare abantu bankurikira barenga 2000 kuri YouTube atari 2000 nk'uko bari inoti ya bibiri. Ni abantu bafite imitima myiza, abantu batekereza. Abantu barenga 40,000 munkurikira kuri Facebook, muri abantu bafite imitima myiza, muratekereza, mukanagira ibitekerezo bitandukanye, mukagira ubumuntu butandukanye. Hari abantu munkurikira kuri TikTok, muri abantu beza. Ndabashimiye pe, mbashimiye mbikuye ku mutima. Iyi video nyikoze nta n'ikindi nshaka kuvuga uretse kugira ngo mbabwire ko namaze kubona agaciro k'umuntu ugukurikira, agakanda subscribe, agakanda like, agakanda follow. Uwo muntu agomba kubahwa, ubahwa. Hands on head, I salute. Ndabakunda cyane.